paul inani nyamasuhuko yakanguriraga intera gusambanya ku gahato abagore b'abatutsi kazi nk'igihembo cyo kwica abatutsi paul inani nyamasuhuko ibyo yakoze ni ibindi bindi niwe mugore uzi imbere y'abandi bose mu kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi dore ko yanabihanijwe n'urukiko mpuzamahanga mpana bya u rwanda rumukatira imyaka mirongo ine n'irindwi y'igifungo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu mu byaha rwamuhamije harimo icyaha cya jenoside ndetse n'ibyibasiye muntu ndetse rwanamuhamije icyaha cyo gufata ku ngufu undi mugore wamenyekanye kuko yaragize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ni virijini mukankusi wari umugenzi w'amashuri mu mujyi wa kigali uyu mukankusi niwe mugore wa mbere wahamijwe icyaha cya jenoside ndetse anakatirwa igihano cy'urupfu uyu mu bantu makumyabiri na babiri barashwe mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda n'umunani uyu mugore ndetse n'undi mu jenoside wamenyekanye witwa furoduwa rikaramira nawe wari muri aba bantu aba nibo bonyine bakatiwe igihano cy'urupfu kuko nyuma yaho u rwanda rwakuriyeho igihano cy'urupfu mu mategeko ahana yarwo ntawongeye kugihanishwa naho sare marikeze tubwo nawe wazanye akajerekani ka peteroli ubwo gahe ntelamwe kifashishwa mu gutwika abatutsi mu gisobanuro cy'ubuzima nuko bwubatse bisa naho utashoboka badahari ubwabo baremangwa umunezero n'ibyishimo baremangwa ubumuntu no kwita ku bandi aba barihangana bidasanzwe kwitanga rwose byose ikintu bashakisha ntibajye abintu batwese turabizi kuva tukiri bato ko batuba iruhande dukuze kuduhangayikira bigumaho abamvuga Aba mama aauba kuko barangwa n'impuhwe n'imbabazi bagira baa aanamtima naho ari nho kubaho no gutera imber kiiremwauntu mu ishusho nyayo kandi iyisuryo bamama batubyara bisa naho ariyo gisobanuro n'ikita rusange cy'imiterere y'umugore kuko umugore niumuntu w'agaciro ntageranwa muri yi ko mu rwanda yewe nakera mu muco w'abanyarwanda bagore bari barubahwa ndetse hawa amazina atandukanye nka w'urugo ndetse kandi bashyiriho n'imvugo zibagarukaho zihariye aho bagira urugo rero bitangaje abanyampuye aayapye bakagira no kwitanga no kwihangana gutangaje bakagira impano y'agatangaza yo kubyara no kurera nibyo byatumye b'abanyarwanda mu bwenge bwinshi bari bihariyeho bagira bati se umuntu aruta byose naho nyina akabihebuza nanone bati akabura ntikaboneke w'umuntu ariko se wu cyubahiro no kudasimburwa by'umubyeyi wumugore byagiye he mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi bw'abayeyi bbyayebaziuko ba kiryana barambuye amaboko bakica impinja bakazikubita ku nkuta bakazisekura mu masekuru none byagenze bite rwose ngo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi ngo umubyeyi atinyuke kwicira abana be yibyariye abashinja ko ari inyenzi uruhare rw'umugore ntibyarananze iyo ngingo muri jenoside yakorewe abatutsi niyo ngingo tugiye kugarwaho mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ndetse turanagaruka byihariye ku mazina y'abagore b'intera bamenyekanye bahindutse ibyamamarikubera uko bigaragaje muri jenoside iyi ni insinsi tivi naho iki kiganiro mugiye kumva kibateguriwe n'ibizima na christia nawe njyewe Safari bahaye ikaze ariko sha uzahore uvumbi ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite yawe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi udakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukunguye zica Nk’uko nabigerutseho ntangire iki kiganiro umugore yahoze ari umubyeyi ndetse ari umunyamuwe ku buryo mu rwanda kuva mu mateka ya kera umugore atagirirwaga nabi ndetse na kera mu ntambara za kera umugore n'abana ntibicwaga kuko bo batagega no mu ntambara ndetse kugeza n'uyu munsi kwica abagore n'abana ni kimwe mu bigize icyaha cy'intambara mu mategeko mpuzamahanga y'intambara ariko byabaye igitangaza bikanaba binababaje ku rundi ruhande kuko ababyeyi babyayi bajyaga ku karubanda intera hamwe bakica bakagira uruhare mu kwigisha no gukwirakwiza ingenga ibitekerezo za jenoside mu nyandiko zitandukanye ingingo yagiye igarukaho kenshi cyane k buryo mu kwezi kwa cyenda mu mwaka w gatanu ubwo hari hashize igihe gito jenoside yakorewe abatutsi yahagaritswe n'ingabo za rp nkotanyi byahagurukije umunyamakuru ndetse n'umwanditsi wari uri mu rwanda gihe cya jenoside yakorewe abatutsi maze yandika inuru yahaye uti wimen killers in rwanda ugenekereje mu kinyarwanda nkaho iyi nkuru yayise abagore babicanye mu rwanda rero muri iyi nkuru yagarutse ku mazina atandukanye yagaragaye imbere cyane mu gutegura no gushyira mu mikorwa jenoside yakorewa abatutsi rero uyu lindishlisam so we wenyine wavuze ku bagore babaye interahamwe batsemba abatutsi kuko na nyuma yo mu nyaniko nyinshi zitandukanye z'abashakashatsi benshi yewe zirimo n'icyahoza ari komisiyo 'igihugo kurwanya jenoside CNRG hagiye hagaragaramo amazina yagize uruhare mu gutegura no gushyira mu mikorwa jenoside yakorewa abatutsi niyo mpamvu natwe twifashishije zimwe muri izi nyandiko z'ubushakashatsi twakusanyije amazina y'abo bagore batatiriye igihango n'inshingano by'umubyeyi w'umunyarwandakazi uwa mbere uzi imbere y'abandi bagore bose uhuzwa na jenoside yakorewe abatutsi ubwayo ni paul inani namasuhuko iri zino ubwaryo hari abantu rigitera ubwoba ngo kuko paul inani namasuhuko iyo bamwumvise nta kindi wumva uretse ishusho y'umugore w'umwicanyi n'umubyeyi utagira imbabazi paul inani namasuhuko ni umugore wamenyekanye cyane ubwo yagirwaga minisitiri w'umuryango kabiri, ariko na mbere y'ahangaha ntiyari umuntu usanzwe kubera ko uyu paul yari umugore wa bwana nta muri mauric wabaye perezida w'inama y'igihugu iharanira amajyambere senide aho yakoraga nk'inteko ishinga amategeko kuva mu mwaka wa 1982 kugeza mu mwaka wa 1989 akaba minisitiri w'uburezi ndetse n'umuyobozi mukuru wa kaminuza nkuru y'u rwanda kandi paul nanyira masuhukora incuti y'akadasohoka ya madamu agata kanzgha byaremana bari bareganye mu ishuri rya Dame de providence ka rubanda uyu mubano rero ni wo waje gutuma amasoko yisanga ari minisitiri muri guverinoma mu mwaka wa 1992 ikaba yaihuriyemo amashyaka atandukanye yimasuhukoyinjye muri iyi ku ikarita nyina yiamasuhuko kandi yaje muri guverinoma mugihe urwanda rwari mu nkubiri y'amashyaka menshi ndetse na rp nkotanyra yaramaze gutangiza intambara yo kwibohora iki gihe rero habyarimana n'ibyegera bibyarimo bikora ubutaruhuka mu migambi yo gutegura jenoside uyu yiamasuhuko ari umuntu wabaswe n'inge za bia genocide kuko nkubwo akigera muri guverinoma hese agaragara mu baministri ba MLN de Ababanditsi aba barwa ihakana ibyarimo byemeranwa mu mishyikirano ya Rusha ndetse biranazwe neza ko ategeza anashyigikira iyo mishyikirano mu gihe rero wa genocide yakorewe abatutsi yatangiraga Paul nanyira amasuhu kora kiri muri guverinoma ni ko ubwo tariki ya 9 kane mu mwaka wa 1994 hashyirwagaho guverinoma y'abatabazi nawe yagarutse ku mwanya wo kuyobora ministere yu yu y'umuryango n'iterambere ry'umugore aha rero ni ho yagaragarije ubu yari we ubwo yoherezwaga muri perefigitura ya butare aho yavukaga ngo ajye gushishikariza abaturage baho gukora jenoside bo bari batarayitangira akigira i yakoranye bya hafi na mushya wa butare bwanasaba imana sylive mwise isemushya kubera ko yaramaze gusimbura habyarimana jean-batiste yari bo maze kwicwa azizwa kudashyira umugambi wa jenoside mu bikorwa nyinaamasuhuko ibutari yatangiye kugenda mu mihanda ya butare akangurira abahutu gutsemba abatutsi ari mu modoka ari fite indangururamajwi ku buryo buri wese yamwumvaga neza ibi byatumye n'abari batarafata umwanzuro bahita bawufata batangira gutsemba abatutsi mu rwego rwo gutinyura abandi paul nanyiramasuhuko ku itariki 2ww uaa99 ye muiom shyandahabanyeshyanda bari banze kwica ngo kubera ko bari barashakanye cyane maze nyiramasuhuko aravuga ati ni muica abatutsi abahotukazi tuzabashakira abandi bagabo mu gutanga urugero aho ishyanda ni ho maurice ntahobari umugabo wanyiraamasuhuko yavukaga rero mu gutanga urugero n'ubundi haherewe ku rugo rwamushikiwa ntahobari muramukazi wa nyiramusuhuko wari warashatse umututsi uyu mugore yitwaga leo kadiya yari yarashatse umugabo w'umututsi witwa saveri maze bafata abana be bari basigaye barimo umukobwa witwa epifani ndetse na musaza we bajya kubaroha mu cyuzi cya disha byose byakozwe ku mabwiriza n'amategeko ya nyiramusuhuko nuko muramukazi we yahekuwe urubyaro n'umugabo benshi iyo bageze kuri iyi ngingo bata nyiramusuhuko ntiyari umuntu mu kwica abatutsi nta kibinyira amasuhuko atakoze kuko ubwo henshi bwa batutsi bari bahungiye kuri stade ya huye we ubwo yategetse kujya kuzana esanse mu modoka ye kugira ngo batwike abo batutsi na inani nyamasohokokoyakanguriraraga intera yomwe gusambanya ku gahato abagore b'abatutsi kazi nk'igihembo cyo kwica abatutsi polo inani nyamasohokokoyakoze n'ibindi bindi ni we mugore uzi imbere y'abandi bose mu kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi dore ko yanabihanijwe n'urukiko mpuzamahanga mpana bya rwashyiriweho u rwanda rumukatira imyaka mirongo ine n'irindwi y'igifungo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu mu byaha rwamuhamije harimo icy ndetse muhamije icyaha cyo gufata ku ngufu ibi byamugize umugore wa mbere mu mateka esi wahamijwe icyaha cyo gufata ku ngufu n'ubutabera mpuzamahanga ndetse kandi paul nanyina amasuhuku umugore rukumbi waburanishijwe n'urukiko mpuzamahanga u rwanda abandi bose bari abagabo ndetse kandi uyu paul inanyina amasuhuko ntiyabaye umubyeyi mwiza kuko umuhungu we alsen shalom ntahobari nawe yafatanye ndetse aburanishwa hamwe na nyina ndetse bose bahamirizwa hamwe ibyaha bya jenoside ibyibasinyo ku muntu ndetse n'ibyo gufata ku ngufu ariko nanone n'umugore wa shalom ndetse ubwoakaba umukazana wa masuhuko witwa munyenyezi beyatrice na we yaburanishijwe n'inkiko za leta zunze bumwe za amerika ku byaha bya jenoside ndetse arabihamywa anakatirwa igihano cy'imyaka 1m uaa213 ubu yoherejwe mu rwanda n'uwundi aho ari kuburanishizwa ku ruhare genocide jenoside akorewe abatutsi bamwe bati nta ari gukurira iruhande rwa masuhuko ngarike kuba umwicanyi uyu nyina masuhuko n'urugero rw'umubyeyi mu bi warereye u rwanda nabi ku mwanya wa kabiri undi mugore wagize uruhare rwihariye muri jenoside yakorewe abatutsi kandi akaba yaragarutsweho kenshi ni bemerikivariri uyu variri ni umugore wamenyekanye mu ijwi riri hejuru cyane ryabaga ryuzuyemo amagambo yo gutuka no kwambura uwo muntu abatutsi yari umunyamakuru wa radiyo ltd hari abese ijwi rya bemerikivariri ijwi ry'urupfu kuko kuryumva byasaga ntaho bagumva urupfu rukuzira amwe mu magambo yamenyekanyeho na’ho yakundaga kugira ati nimwicizo nyenzi n'amasasu nimuzicemo ibicemo koresheje imihoro uyu valeliya niba hari umuntu wicishije abatutsi akoreshejwi akubya abandi inshuri igihumbi kuri iyi ngingo ku buryo n'ubu ngubuku vw izina bemelkivareri wamwumvise wese ariikanga uyu mugore yakoze kuri adio ya elitrem kuva yashinwe kugeza mu kwezi kwa rindwe mu mwaka w994 ubio yaickabunuutaneaumia yavutse mu mwaka wa 1955 avukira mu cyahozi arikomn giciye muri gisenyi uyu bemeriki umuntu wakoraga mu mikorwa byo gukwirakwiza propaganda ya MLND ndetse kandi yanandikaga mu kinyamakuru cya MLND ni kinyamakuru cyavugiraga umutwe w'interamwe cyane kitwaga umurwana uyu rero nibwo mu mwaka wa 1993 yinje muri Eritrea mu gihe yari maze gufungura imiryango uyu bemeriki njika cyane mu magambo yavugaga kuri Eritrea aho yabagaranga amazina y'abatutsi kuri radio Eritrea akabashumuriza interamwe zikabicaye bikoze kenshi kandi kenshi cyane aho yabaga bita ibyitso by'inkotanyi by'umweruko kuva mu kwezi kwa 11 mu mwaka na gatatu kugeza mu kwezi kwa 7 mu mwaka kane ndetse hari n'abavuga ko uyu bemerkivaleri yari mu byara wa koloneli tewuneste bagosora uyu rero kimwe n'abandi bajenosideri bemerikivareli yahungiye muri repubulika iharaniya demokarasi ya kongo mu gihe jenoside yakorewe abatutsi yahagarikwaga n'ingabo za rp inkotanyi gusa yaje gufatwa mu mwaka w n'icyenda n'ubundi afatirwaha muri repubulika iharaneya demokarasi ya kongo nyine ubwo agarurwa mu rwanda aho mu mwaka w209 urukiko gacaca rwamuhamije icyaha cya jenoside ndetse n'ibyo ibasinyoka muntu akatirwa igihano cyo gufungwa ubuzima bwe bwose bubafungye muri gereza mageragire ndetse ubu muriiki gihe bemera ikivariri agaragara agar mu buhamya kumugaragaro asubiramo ibyo yakoraga n'ibyo yavugaga ndetse n'uburyo jenoside akorewe abatutsi yakorwagamo ndetse n'uburyo yateguwe ubu uwi. niba uri hafi ya interineti akoresha telefoni ugendana cyangwa mudasobwa umushake kuri interinet afite videwo nyinshi yagaragayemo aga zirimo ikiganiro yageranye n'ikinyamakuru cya igcom ndetse hari na filime mbara nkuritwa iminsi rindwi muri kigali yagaragayemo atanga ubuhamya bw'ibyo yakoze ku mwanya wa gatatu w'abagore bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi hari nta mabyariro anyisi uyu yagize uruhare rukomeye mu gutsemba abatutsi ikabwayi ndetse yanagize uruhare mu kwica pelifiwabutari bwantabyarimana jean-batiste yafatiwe muri zambiya mu mwaka wi2997 azanwa mu rwanda urubanza rwe rwatangiye tariki ya 19ukwzi kwa gatandatu mu mwaka na gatandatu aho mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda hakatirwa igihano cyo gufunga burundu nyuma yo guhamwa icyaha cya jenoside n'urukiko rwa nyarugenge yaje uje kujuririra iki cyemezo mu rukiko rw'ikirenga na rwo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu rutesha agaciro ubujurire bwe ahubwo rushimangira icyo gihano undi mugore wagize uruhare muri jenoside yakorewe aba batutsi ni terese kampire wari umwarimu muri kaminuza nkuru y'u rwanda uba uri muri kaminuza y'u rwanda ishami rya huye uyu kampire yagaragaye imbere y'urukiko gacaca rwa butare mu mwaka na karindwi aho yahamijwe icyaha cya Jenoside imyaka cumi n’icyenda byihariye uyu mugore yahamijwe uruhare mu rupfu rw'umugore wa mwarimu pierr karaveli gasana wari umwarimu muri kaminuza nkuru y'u rwanda nawe wishwe mu gihe cya jenoside yakorewe awe abatutsi undi mugore wamenyekanye kukuba yaragize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ni vilijini mukankusi wari umugenzuzi w'amashuri mu mujyi wa kigali uyu mukankusi niuyu mugore wa mbere wahamijwe icyaha cya jenoside ndetse anakatirwa igihano cy'urupfu uyari mu bantu 2bbir barashwe mu kwezi kwa kane mu mwaka w'i998 Mbarimu uyu mugore ndetse n'undi mu rewa amenyekanye utwo ka Frodwari karamira nawe wari, wari muri aba bantu. Aba nibo bonyine bakatiwe igihano cy'urupfu kuko nyuma yaho u Rwanda rwakoreho gihano cy'urupfu mu mategeka hana yarwo ntaongeye kugihanishwa. Abandi bagore bagize uruhare muri Jenoside bamenyekanye mu Mujyi wa Kigali. Mbaka barabaye intera hamwe ruharwa. Barimo Depite Madamu Mukangwije. Yari inshuti ikomeye perezida wa Emeleni Dengero Mpatse Matayo. Uyu mukangwije afungiye icyaha cya Jenoside muri gereza ya Mageragere. Undi wari konsewa wa ya Kimisagara. akaba yitwa rose kamashara akaba yari n'umwe mu bayobozi b'intirambe muri kimisagara afatanyije na Depite kangwije uyu rose we ntarafatwa aracyari ku rutonde rw'abashakishwa n'igipolisi mpuzamahanga cya interiporu abandi bagore bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi barimo Mukanduti uti saa hu nk'uwe uyu wari umugenzi w'amashuri abanza muri nyarugenge akaba ari perezidante w'intirambe muri segitire rugenge akaba yari afatanyije na mugenzi we witwaga odette nyirabagenzi uyu mukandida yari umugore wa saa hu mariko bivuga ko uyu mugabo yari mwene wabo agata kanziga ejo bundi mu buryo butunguranya uyu mukandutiye angelina mu mwaka wa 2019 yagaragaye mu barwanyi b'imitwe w'iterabwoba ya eflen bacyuwe mu rwanda nyuma yo gufatwa akigira mu rwanda yatanze interview ku munyamakuru wa RBA kuri televiziyo nubwo yari yarahindutse abantu bahise bamumenya batinguriya mukandutiye saho nk'uyu angelina watumaze n'uyu rwose byihuseyu yahise afatwa ubwo ahita ajya gufungirwa muri gereza amageragere aho yagombaga kurangiza igihano ke cyo gufungwa burundu yari yarakatewe burundu n'urukiko gacaca adahari uyu mugore mukandtiye maze abatutsi afatanyije n'abandi bajenosideri bakomeye barimo koroneli tarisisi aho yoboraga perefegitura y'umuji wa kigali undi mugore wamenyekanye cyane mu bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ni ivone basabya ntacyo batabara uyu yayoboye hamwe n'impuzamugambi z'igikondo mu bwicanyi bwibasie abatutsi bari igikondo uyu yahunze rwanda gusa uruhare rwe muri jenoside yakorew abatutsi ntiyabashije kuruhisha kuko igihugu yahungiyemo ayo cyamufashe kikamuburanisha yakoreye igikondo mu mujyi wa kigali birimo n'ibya jenoside maze akatirwa imyaka itandatu n'amezi umunani hari ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi gata na gatatu si ubu bwamukatiye bwonyine kuko urukiko gacaca rwa gikondoro rwamuhamije ibyaha rumukatira igihano cyo gufunga burundu adahari mu mwaka w'ibihumbi na karindwi abandi bagore bagaragaye nk'interamwe bagaragaye mu cyahoze ari perefegitura ruhengeri mu bushakashatsi bw'icyahoze ari komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside senerije mu cyahoze ari perefegitura ruhengeri bagarutse ku mugore witwa nyirakamanzi foyibe ariyasi nyirakamodoka

bityo akaba eri yarigize ndakoreka kugezaho yambaraga imyenda gisirikare n'imbunda mu ntoki ku buryo icyo yabaga ashaka ari cyo cyakorwaga uyu abatutsi bicaye kuri bariyeliyeya nyine ntarengwa ba kuko nta mututsi waharengaga bajugunywaga mu byayi ubu uyu mugore afungiye muri gerezaruhengero inyuma guhamwa ibyaha birimo gucura umugambi wa jenoside gutegura jenoside gushishikariza gukora jenoside kuyobora no kugenzura ibikorwa bya jenoside n'ibindi bitandukanye si mu bagore bari muri politiki ndetse no mu mutegetsi bonyine bageze muri jenoside yakora abatutsi kuko no mu bihaye imana ari bo babikira barimo aharekaniyibande ku babikira babiri bahamijwe ibyaha bya jenoside ari bo sergeretrude ndetse na seremari kizito aba bari ababikira b'ababenedigitine amazina yabo na sergeretrude witwaga konsola mukangango naho seremari kizito witwaga mu kabutera juliene aba bahamijwe ko bagize uruhare rukomeye mu rupfu rw'abatutsi barenga 276 bari bahungiye muri monasiteri ya sovu akaba ari naho aba babikira bari batuye abo babikira bombi basohoye <muchos> mu mazu abari bahungiye muri iyi monasiteri kugeza no ku miryango y'ababikira bayibagamo ndetse uyu mukanga ngo ubwo yandikiye uwari burug minisitiri wa komin ihuye ni bwanarutegesha jonata amusaba kuza kwirukana impunzi zari zahahungiye niba ari uwo yanditse tariki ya auzkwezi kwa5 mu mwaka w994 noneho mu gihe interahamwe zazaga kwica abatutsi aha muri monasiteri ubwo eserejejotrude niw agendaga yerekana ibyumba byari byihishemo abatutsi ubwointeraamwe zikagenda zibakuramo zikabica naho sere mari kizutubwe na wazanye akajerekani ka peteroli ubwe ga mu gutwika abatutsi aho Jenoside yakuru abo batutsi yahagarikiwe n'ingabo za arapi inkotanyi abo babikira bombi bahungiye iburayi aho bajya kuba mu gihugu cy'ububirigi bageranwa muri monasiteri ya meredel gusa mu mwaka w'ibihumbi ibiri na rimwe abo babikira bombi baburanishijwe n'ubutabera bw'ububirigi maze bombi bahamwa icyaha cya jenoside aho sereje turudi ariwe mukanganga konsorata wari waravutse mu mwaka wa magana yagatwe igihano cyo gufungwa imyaka 15 mukabutera iwemabt we wavutse mu mwaka baeze mu gihe cya jenosid yakorewe abatutsi n'uwitwanyira banikanyina waharambe na we wamaze abatutsi mu cyahoz ari perefegituraruhengeri bamwe mu batangabuhamya wamugarutseho yaragize ati hari umukecuru wari ushaje cyane interamwe zari zaranze kumwica ngo ntizishaka kwikururira umuvumo kuko yari ashaje cyane uwo mugore agiye gukura ibijumba mu matongo y'abatutsi bari bishwe ababonye uwo mukecuru nta kuzuyu azahisamo ifuni yari agiye gukurisha ibijumba mutsindaho umunyamakuru w'ikinyamakuru cyabongereza bbc witwa natari ojeuska na we tariki neshanu z'ukwezi kwa6 gatandatu mu na makumyabiri yasohoye muri iki kinyamakuru ikuyemo ikiganiro yagiranye n'abagore bagize uruhare muri jenoside yakore abo batutsi bafungiye mu magereza atandukanye aho yagiye agirana ibiganiro nabo muri iyi nkuru yagaragaje ko abagore bagera ku bitandatu bo bahamijwe n'inkika ibyaha bijyanye n'uruhare bagize muri jenoside yakor awa batutsi bakanafungwa muri iyi nkuru yagarutse ku mugore witwa mukankuranga farotine wamuhamirije ko yagize uruhare mu rupfu rw'abagabo babiri yahondaguhe ibibando ari kumwe n'izindi nteramwe kugeza bashizemo mwuka mu magambo yuzuye kwicuza kwinshi uyu mukankuranga yabwiye umunyamakuru wa bbc ati ndi umubyeyi wisha abandi babyeyi b'abana nanone kandi muri iyi nkuru hagaragaramo undi mugore witwa marita mukamushinz imana na wagize uruhare muri jenoside yakora awa batutsi we kubera igishinja cy'umutima ko yakoze icyawe yanegejeje mu maboko ye mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda ngo kuva icyo gihe umutwaro yahoranaga yumvise awuruhutse uyu mukamushinzwe imana agize uruhare rukomeye mu bwicanyi bwakorewe abatutsi bari bahungiye kuri paruwasi gaturikaya nyamasheke muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane uretse bahara abandi bagore bahamijwe ibyaha bya jenoside ndetse baranakatirwa barimo mwamini minni esperance n'abandi batandukanye hirya no hino mu gihugu nanone kandi hari undi mugore nshaka byihariye Ni umugore wakoze biteyu kwabyo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Wicishije abana be akaba marugu yabaga bashyira basaza be bintera hamwe. Ni umugore mu gitabo kitwa Mamere Mati. Cyangwa se mama yaranyishe. Cyanditswe n'uwo umwana warokotse urupfu yarajyanywemo na nyina, mu gihe abandi bavandimwe be yabicishije. Uyu mwana warokotse urupfu yashowemo na nyina, ni Bwana Nsengimana arubere ari na wanditse iki gitabo nababwiraga. Yego mwabyumvise neza ko abana yicishije ari we akabagira yakabagira kugisa amezi icyenda. Ndetse bikore rimwe, kubera ko atari yarabyaye umwana umwe gusa ahubwo yari yarabyaye abana icyenda rero yariasobanukiwe n'icyo kubyarabivuze ushaka kumenya inkuru ye wazasoma icyo gitabo n'ibintu bitangaje binababaje kumva ibikorwa by'uwo mubyeyi w'umwicanyi kandi utagira imbabazo wamaze abe nk'uko nabbabwiye byose ni mu gitabo mamere mati cyangwa se mama yari anyishe kikaba igitabo cyanditswe na nsenge imana albert warokotse urupfu yajyanwemo na nyina umubyaria wakaba yaramurengeye kandi abagore bagize uruhare rukomey muri jenoside uretse abatugarutsebo muri iki kiganiro kigufi hari abandi bagore benshi batanigeze banakurikiranwa ubu basaziye mu ngo zabo ndetse n'abakobwa bari bato mu gihe cya jenoside ubu bakaba abagore bakuze bavugije induru ku musozi bakomera abatutsi bihishe bakabaranga ibi mu buhamya bw'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi babigarukaho kenshi mu gihe abagabo n'abasore babaga bahiga batutsi mu mashyamba mu bihuru n'ahandi babashaga kwihisha bashiki babo babanyira n'abagore babo babaga bari ku misozi bavuze induru bagaragaza aho uhigwa yihishe benshi bakoze ibiyewe bakaba baganje nta n'ubibashinja kuko wenda yapfuye arikaba nabo amateka ntazahwema gukomeza kubbabaza amaraso y'abatutsi b'inzirakarengane bishwe mu gihe cya jenoside bitewe nabo nsozami rusange kuba abagore ari abanyampuhwe n'abanyembabazi ni ikintu kizwi mu isi kuko nyine izo mpuhe n'imbabazi no kwitanga bituma batubyara bakaturera tugakura ariko nanone jenoside yakora abo batutsi mu rwanda yagaragaje ko atari bose byigaragaje ko bashobora kubamo nabicanyi ruharwa nka paul nanyira amasuhukougo ategetse interahamwe gusambanya ku gahato abandi bagore nyumara zineza ico ibyo bisobanuye ku mwari n'umutegarugori raporo kuri jenoside yakorewe abatutsi yakozwe n'impuguke z'umuryango umwe bwa Afurika yasohotse mu mwaka w'ibihumbi bibiri yagaragaje ko nibura abagore bagera ku bihumbi magana abiri na mirongo itanu basambanyijwe ku kugahata mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi barimo n'abasambanyijwe ku mategeko y'abari inani n'amasuhuko ibikorwa by'abagore baba bicaye mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi byiganjemo gushinyagura n'ibindi amateka azabigumana nk'ibimenyetso ntasimburwa kandi ntagereranywa bihamya kandi byerekana ubukana jenoside yakorewe abatutsi yakor aha rero niho nsoroje iki kiganiro cyagarukaga ku ruhare rw'abagore muri jenoside yakorewe abatutsi ariko sha uzahora uvumbi ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe reka yahemakorudarekambabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuha kandi mudakuze sabusikarayibe isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha impuhapaul rusese abagira intwara yremwe n'uruganda rwa sinema rwa amerika hollywood wiswe kwakijije abatutsi mu gihe cya jenoside yakorea abatutsi mu mwaka w'i199 nyamara ariri igihuha n'inzira y gushaka kwirira amadorari y'abanyaburayi n'abanyamerika ubafungiye mu rwanda he n'inkika imyaka 25 y'igifungo kubera ibyaha by'iterabwoba no gushaka guhunganya umutekano w'u rwanda uyu mugabo wavuze ugo byinshi natwe tugiye kumugarukaho gusa turibanda ku ngingo yo gukiza abatutsi aho abarakoki muri hoteli demir bamwite bamwitumubeki n'umunyabinyoma ngo kuko ibyavuzwe ko yarkoye abatutsi atari byo ahubwo byahimbwe ku nyunguzebwiti n'amafatanyije nari muri uwo mugambi ubuhamya bw'abarakoki muri iyi hoteli bwakusanyijwe mu nyandiko yashyizwe hanze n'icyazo ari mu yari komis y'igihgu w uwanyaenod n mukwezi w 5 uka uti

rero mugihe kumenya byinshi ku buzima bw'abantu bari muri mirikorine by'umwereke ubuhamya bw'abaharokokeye iyi ni incinzitivi ikiganiro mu gihe kumva kibateguriye n'ibizima na christian nanjye jya kukibagezaho nitwike safari mbahaye ikaze ariko uzahora uvumva ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakuze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukunguye zicimpuha sosiyete yabo yabibiri igihingendo z'umukiliya umubiri gisabina yari ifite ibikorwa byinshi mu rwanda mbere y9 hoteli za mioine hte de diplomat naeiuumunsi yo tugiye kugarukaho nihoteli kubera oine beauyoahungiyeomo n'abantu b'ingeri zitandukanye gihe cya jenoside akoabatutsi mu mwaka w9 benshi babigarutseho mu buhamya bwabo ko bahabaye ubuhamya bwabari muri hoteli nakoraga corine tuabutangiira de naeapsutei nyakuraga nk'ushinzwe kwakira abaza bagana hoteli receptioniste kugeza jenoside itangiye genda baye muri hoteli mfite indi shusho itandukanye niyo rusesabagina yabwiye isi muri firime ya hoteli rwanda nagaragajwe nk'umuntu w'ikigenge umukozi uvuguruza kandi utumvira amabwiriza ashebuja ndababwira impamvu ibyihishe inyuma paul rusesabagina yaje muri hoteli demirikurine aherekejwe n'abasirikare aje gufata amavuta y'imodoka nk'uko yarasanzwe aza kuyafata ahageze nibwo yamenye ko umuyobozi wa hoteli muhorandi kuri aniriyusi bike yari yagiye agasigira imfunguzo n'inshingano umuntu wari ukiri muto kandi wari ufite ubunararibonye buke mu bya hoteli uwo muntu wari usigaye inshingano za hoteli yari ijye ntekereza ko he ko yari amahirwe atakwitesha ibyo gukomeza urugendo agihitamo guverinoma y'abatabazi ariyi mu kiyahisabirika ye ntumyeho arimo kubwira ko ashaka imfunguzo za hoteli namusanze kuri resebusiyo ahita anegeka kumuha imfunguzo ndamwangira nashakaga ko akampa gihamya cy'uko yakiriho uburenganzira bwa bose bacu ba nyiri hoteli sabe na bari buruseli ku munsi wakurikiyeho haraje anyerewe ku butumwa bwa fagisi bugaragaza ko yahawe uburenganzira bwo kuyobora hoteli nta kindi nari gukora nahise amuha imfunguzo ariko nsigarana urufunguzo rwashoboraga gufungura ahantu hose masitaki kubera ko nibwiraga ntikuba twagunganye nawe nta kintu azamerera nk'umukozi wa hoteli nabwo umenya urwo rufunguzo nk'urugero nabaga nkeneye ibyo kurya nabibonaga mu buryo bworoshye mbere y'uko atangira kuyobora hoteli hari abantu benshi bari bahageze mbere ye nta numwe bari wahungeye muri hoteli wigeze wakwa kwishyura ibyo kurya ibinyobwa cyangwa aho kuryama ibyo niko byari byategetswe n'umuyobozi wa hoteli nyakubahwa koroneliusi mbere yuko agenda niko yabishakaga ubundi nabo banagana ba kurubange na murumuna wanjye ndetse hari n'undi mwana wari waje kudusura kuri pasika nakoze ibishoboka byose bose baza kuri hoteli demirikorine umuyobozi wa hoteli koroneliusi yanyemereye kubaha aho kuryama n'ibyo kurya ku buntu uko niko twitega ku bandi banyarwanda baje batugana bahunze muri umuryango wa rubangura umuryango wa nkuru nziza n'abandi batandukanye nta n'umwe wishyuye igiceri na kimwe mbere yuko rusesabagina ahagera ntekereza ko igihe rusesabagina yafataga hoteli yashakaga kuyobora mu buryo busanzwe nko mu bihe bisanzwe by'amahoro hahise hakorwa urutonde rw'abari bacumbitse muri hoteli haba abantu ku giti cyabo cyangwa amatsinda y'abantu bari kumwe mu byumba bose basabwe kwishyura bigitangira abantu bishyuye amafaranga mu gihe gito cyakurikiyeho umubare munini w'abantu bishyuraga bakoresheje sheke hari n'abambwiraga ko bazamwishyura nyuma bavuye aho ngaho bakagirana amasezerano y'ubwishyu bagatanga n'ingwate z'uko bazishyura akenshi aba abiyemerera babuga bamubwiye ko ubwishyu bazabuhabwa buhabwa ni abantu baraziyubahaga cyangwa yatinyaga abatari bafite uko bishyura basohoye mu byumba basimbuzwa abandi bashoboraga kwishyura ibi ni nabyo byakorwaga muri resitora ababaga biteguye kwishyura nibo babonaga ibyo kurya ndabizi neza niba urufunguzo rwageraga aho ariho hose masitaki ubu biko bwa hoteri bwarimo ibyo kurya bihagije twari twarashyizemo mbere y'uko jenoside itangira ihesa atangira no kwishyura ku gukoresha telefoni mu ntangire abantu bakoreshaga za telefoni amafaranga bakoresheje akabarwa bagasanga ingano yayo kuri resebusiyo nk'uko byari bisanzwe gusa nyuma rusesabagina yafashe umwanzuro wo gukuraho imirongo ya telefoni hasigara ari mu biro bye gusa byari bisobanuye ko ariwe wakontororaga za telefoni zose n'ubutumwa bwazaga buturutse hanze amaze guhagarika ibyo gutanga ibiryo ku buntu hari abagerageje gushaka ibyo kurya byaturukaga hanze ya hoteli byatumizwaga n'impunzi zabaga zitabasha kubona ibyo kurya byo muri hoteli nyuma bakamusaba kubitekera muri hoteli gusa uyasaba akabangira mbabuze uko babigenza bahisemo kubitekera ku makara mu byumba byabo ngira ndi kumwe n'abantu benshi twari muri suwite ya magana abiri na makumyabiri na rimwe ahari igikoni cyakoreshwaga n'imiryango itandatu buri munsi igeze ahavuga ko abantu bari muri suwite yanjye yari igizwe n'ibyumba bibiri mbavamo akabiha bishyuye ntigeze agirire impuhu umugore wari utwite twari kumwe, uyu mudamu nyuma yaje kubyara neza n'umwana we ubu batuye muri canada gusesabagina afashe umwanzuro wo kutuvana mu byumba ngo tujye kurara mu makorodoro ya hoteli ariko twafashe umwanzuro wo kwanga kuva muri ibyo byumba kubera ko n'abifite masitake nawe washaka kujya muri sitoke nkazana ibyo kurya n'ibinyobwa nkabisangira n'inshuti n'abavandimwe ndetse n'izindi mpunzi zari muri hoteli abo twari kumwe twari twarahimbye ijambo kurira ryasobanuraga gupfira rimwe muri hoteli twabaga tuganira ku byaberaga hanze kuko abantu twari tuzi hanze bari bamaze gupfa tuzi cyangwa kuzatubaho nyuma ariko twakomeje kubumwe n'abavandimwe ndetse bidufasha kubona hoteli kugeza turokotse nyuma rusa yasaba agihe kumenya ko mfite rwarufunguzo rukingura ahantu hose masitaki kuko akenshi yajyaga ajya muri sitoke agasanga ibintu byagabanutse kuriwe tekereza ko aya ari amafaranga yakabaye ari mu mufuka we urwango n’ubugome ubugome bw'ibyariyongereye kurige se nari nkiri mu bantu bafite inshingano ahongaho nubwo nari nkiri umukozi wa hoteli nahisemo kuguma mu cyumba kugira ngo ntazageraho aho nawe cyane cyane muri korodoro za hoteli haje kubaho guhungisha abantu babavana muri mirikorine ariko ntibyagera ku ntego abantu bake bari bazi igenda ry'abo bantu byakozwe na rusesa bagira n'abandi bantu bake bashyizemo imiryango yabo ngo itwarwe ivanwe muri mirikorine mu nzira bahagaritswe ahitwa kuri sope cya ahazwi nko kuri sope barakubitwa byasabye ko minwari byinjiramo habamo imbaraga z'abantu bari bakomeye icyo gihe kugira ngo abo bantu baticwa batubwiye ko umugore wa rusesabugina yari afite amafaranga menshi ari mu bwoko butandukanye cyane akoreshwa i burayi ku mpunzi nyinshi ubuzima bwari bugoye ariko ntabwo byari guhana n'ibyo bibera hanze ya hoteli benshi muri twe twabashaga gusinzira muri za korodoro za hoteli naho twahoze dukoresha nka kafetariye n'aho abantu baraharyamaga rusesabugina yabaga muri suwite y'ijana na makumyabiri na gatandatu aho yakiriraga inshuti ze zarimo barimo batsemba abatutsi rusesabugina ni umuntu wari ubya amafi mu muvumba w'amazi yakoreye amafaranga mu gihe twari mu bibazo icyo ni cyo bita ubutwari kuri gihe nta gikorwa na kimwe yakoze kimugira intwari icyo gihe ntiyari mu uga yashoboraga gukiza umuntu cyangwa babiri binyuranye nibyo urasenye icyizere cyacu cyo kubaho undi tugiye kugarukaho mu buhamya bwe ntibizi umuremyi wera ari se bakundaga kwita zozo bugarutsweho na benshi mu buhamya bwabo ko yabafashije ubwo bari muri hoteli miriko ine mu buhamya bwe bwite yasobanuye muri aya magambo uko yabaye muri hoteli miriko ine ati nakoraga muri miriko ine nk'ushinzwe kwakira abazaga bagana hoteli receptioniste mu gihe cya jenoside nakomeje kuhakora jenoside yatangiye ndi ku kazi nagumyeyo gusa umugore wanjye n'umwana wanjye barishwe igihe jenoside yakorewe abatutsi yatangiraga nari ku kazi sinabashije gusubira mu rugo nagumye muri hoteli ya miriko nini kugeza amavangwa nkajyanywe kabuga mu gice cyagenzurwa na arapi inkotanyi nakoraga kuri resebusiyo ndi mu bantu ba mbere bakiriye impunzi bigitangira hazaga abazungu kuko kuri miriko niho ho bagombaga kuvanwa n'ibihugu byabo byagombaga kuza kubatwara noneho nyuma abanyarwanda bahunga nabo batangiye kuhagera ari benshi mbere yo kugenda wari umuyobozi wacu ubwanwa kora indyo yose mbikaya tubwiye kubaho ibyo kurya naho kuryama yongeyeho ko niba ngombwa dufata na za ofisi tukazihinduramo aho abantu bashobora kuryama kugira ngo abahungaga babashe kuharyama rwose saba agihe na yo gushyira amavuta mu modoka ye ya suzuki ndayibuka neza kugira ngo ajye igitirame amajyane na guverinoma y'abatabazi hari ibintu bisanzwe byatumye ahindura ibitekerezo bye icya mbere ni uko hoteli imiri itari ifite umuyobozi gera bizine ko hoteli rero irenze izindi mu gihugu uba wari ubutunzi bwinshi rero uhamagaye abayobozi bacu ba nyiri hoteli bari burusere mu birigi bamuha uburenganzira bwo kuyobora hoteli ikiyaka birusesabagina rero afite umugore w'umututsi kazi nubwo yara afite inshuti nyinshi muri guverinoma y'abatabazi byerekuwe ikibazo kugira nawe mu rugendo ari kumwe n'umugore we n'abana be ahubwo guhisemo kubashyira mu mutame wa hoteli mirikorine uretse amabwiriza twayo twarahawe n'umuyobozi wacu wari wari umaze kugenda rusesabagina ahise atangira kwishyuza ibyo kuryama. impunzi zatangiye kwishyura kugeza amafaranga ashize noneho zitangira kwishyura hakoreshejwe za sheke nyuma abatarabashije kwishyura babwiye kujya kuryama muri za korodoro no mu biro ku rundi ruhande abatari bafite amafaranga bangiye kwinjira muri hoteli niba mbyibuka neza dogiteri habyarimana yangewe kwinjira kubera ko atarafite amafaranga yo kwishyura rusesabagina yabwiye gusubira kuri kiza senti famiye aho yari yahungiye abavuga ko rusesabagina ahisemo kuza muri hoteli kugira ngo akize abantu cyangwa ko yakije abantu ni ikinyoma yabikoze ku nyungu ze icyo gihe nta gikurikirana ari muri hoteli ibyo yakiraga byose abishyiraga mu mufuka we yigurishaga ingano y'ibyo kurya byari muri sitoko uko abishaka ninde wari uhari wo kumuhagarika cyangwa ngo amubaze ibyo ibyago bye umuryango wa croix rouge wazanye ibyo kurya ntiyabyishimira ategeka impunzi ko zijya kubitekera hanze ya hoteli mu busitani natangajwe n'uburyo muri filime bagaragaza ibyabereye muri hoteli bitari byo bikagira urusesa bagena intwari itagomba kubayo nzi abantu benshi bavuze ko batazigira bayireba na rimwe mu mwaka w'igihumbi kimwe mirongo icyenda na rusesabagina yaje mu matsinda yakurikiyeho azazanye inzoga yakomeje kugurisha no kugeza iyi nshuti ze ubu ni ubundi buhamya bwawe rero isibiza umuremyi ubundi buhamya tuvugaho ni musonera abiyasi aho yagize ati natangiye gukora muri mirikorine mu mwaka w'igihumbi kugira cyenda mirongo irindwi n'umunani nk'umutekinisiye n'ubundi acyakorayo nzi rusesabagina neza kuko twarakora kirekire kandi kubera ko twaturukaga hamwe mu kabagari mu bice bya gitwe akazi ke ka mbere muri hoteli de mirikorine kwari ukwakira abazaga bagana hoteli nk'umuresebusiyoniste nyuma yumurirwa muri hoteli akagera aho yakomeje gukora ako kazi ko kwakira abagana agahoteli yaje kubona buruse ajya kwiga muri kenya yagarutse aho isaba wa kabiri wungirije muri hoteli de diporomate rusesa bagira ari umuntu uzi kwigaragaza neza ku bazungu akigiriza nkana kuri bagenzi be b'abanyarwanda mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na kabiri yagizwe umuyobozi wa hoteli de diplomate ari guhuye no kubona bakiriya kubera ibibazo by'umutekano byari mu rwanda gira hagumye kugeza mu gihe cya jenoside ubwo guverinoma yabatabaza yahinduraga iyi hoteli ibiro byayo igihe guverinoma yafataga icyemezo cyo kugira igitarama yifashe umwanzuro wo kujyana nayo ariko ibanza guca kuri miriko gufata amavuta y'imodoka nkuko yarasanzwe abigenza ahaza yarahansanze ariko uburyo budasobanutse umuyobozi wa hoteli umuhoro andi koronavirusi bike yari yasize hoteli nta n'umwe wari ukiyiyoboye ariko mbere yaho washakaga kunsigira inshingano ariko kuba narumututse na nimba neza aza kubyari kunzanira ibindi bibazo umuryango wanjye wari wihishe aho ngaho nibura nanone ko wari ufite umutekano muri icyo gihe sinashakaga inshingano zatuma wongera kugerwaho n'ibibazo nageze kuri hoteli ku itariki cumi n'imwe z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na kane nyakubahwa koronavirusi yanyuherereje imodoka ndetse n'abagombaga kucungira umutekano w'abasirikare bangena kuri hoteli n'umuryango wanjye sinarinze impamvu abikoze niba ariko yari ankenye nk'umutekinisiye kugira ngo ngome kwita ku bijyanye n'amazi n'umuriro cyangwa ngo arebe atabara ubuzima bwanjye gusa uko byagenda kose kuba ajye n'umuryango wanjye turiho tubikesha we umwana wanjye wa kabiri yavukiye muri hoteli igihe rusesaba agena ageraga muri hoteli yahabwaga amabwiriza avanye i buruseli muri ba nyiri hoteli bamubwiye ko atagomba kwishyuza abantu kurya naho kuryama ibyo ndabizi neza niuku butumwa bwa faisi yakiriye buturutse kubiro bikuru bya sabena narabubonye ariko rwose ntigeza kuri ibyo bari bamubwiye yatangiye kwishyuza kuri buri kimwe cyatangwaga muri hoteli abakire batahunganye amafaranga batanze amamodoka n'amazu yabo abandi bakorana amasezerano kuzamwishyura nyuma urukundo rw'amafaranga rwa rusesa bagena n'ingengo si bitekerezo yasiby' uyu munsi niibya kera cyane nuko yari ameze kuri wiki ingenzi n'ubu afite ubu nibyo yiyitirira bitari byo ntiitaye ku byo abantu bavuga witeguye gukora ibishoboka byose ngo uhakane isura ye ya nyayo ndabizi neza amafaranga yaguze za tagisi ageze buruseli nawe yakuye mu mpunzi zari muri hoteli miri korine nawe yavanye muri hoteli diporomate nyuma ya jenoside ntakwiye kubeshya kubera ko yari abantu muri hoteli ashobora kuba yarakwiye umuryango umwe cyangwa ubiri yafashije kugera muri hoteli ariko ntabwo yari umwanya wo kubasha kurokora basigaye ariko ntabwo yari umwanya wo kubasha kurokora basigaye jye ku giti cyanjye ntekereza ko impunzi zari muri hoteli zarokotse kubera umuhati wo kwirwanaho kwabo ndetse no gushaka kubaho bari bifitemo navanywe muri hoteli ku kwa itariki 3 muzi kwaa kwa muaaw9 hamwe n'izindi twagiye mu n'izindimunzitwaieauga muic na rpf inkotanyi n'ubundi a mfititu cyo kutagenda bitewe wari a witaga mirimo y'ubutekinisiye ariko ibyo ntabwo byari gutuma nta nari nzi neza ko umuryango tuzaba dutekanye ubuni ubuhamya bwamusonea abias bundi watanze ubuhamya ni madamu mukangirancira ati nakoreraga umuryango utegamiye kuri leta aho badage jenoside itangiye nabashije kugera hitwa American Club ahantu handikirwaga abanyamahanga bari bagiye kuvanwa mu rwanda nari mfite icyerekezo cy'uko nanjye nashoboraga kwandikwa nkavanwa mu rwanda ariko nabwiwe ko abanyamahanga ari bo bonyine bavanwa mu rwanda aho ngaho nahahuriye na kapitanu imbayi umunyasengari wakoraga mu ngabo z'umuryango w'abibumbye minwari wemeye kongera muri hoteli miri coline nahageze ku itariki ya cyenda z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda na kane hari hashize iminsi ibiri itangiye kapitanu mbaye wangije muri hoteli imiri kuri ine yangiranye mu cyumba cyarimo abandi bantu umunani yaragejejeho mbere yangi wambaye n'intara y'umugabo wazanye abana ba minisitiri w'intebe wirinjiye imana agata arabahisha kugeza igihe bavanwe mu rwanda nagize muri hoteli imiri kuri ine mbere y'uko rusesabagina hagera sinari narigeze mpura nawe nubwo nari narahungabanya bikomeye nanone nari nishimiye ko mbonyo ho kwikinga nkaba ba nihishe twahabwa ibyo kurya ku buntu mbaye yahoraga tuvuganira’ nk'impunzi avuga ko ibyo twakoreshaga bizishyurwa na hcl yavuze ku nihagira uduha zavagiteria twagombaga kuzimushyira mu cyumba cye igihe rusese bagina yazaga hisi afata ubuyobozi bwa hoteli atangira kwishyuza iduhamagaje munama tubwira ko twese tugomba kwishyura buri kimwe cyose twahabwaga muri hoteli yatangiye yishyuza amafaranga 5 y'amanyarwanda ku byokurya abantu benshi bishyuye ibyokurya kugeza naho kuryama kugeza amafaranga bashiranye noneho batangira kwishyura bakoresheje isheke kugeza zibashiranye noneho batangira kwandika amasezerano ko bazamwishyura nyuma ya jenoside ikigaragara ni uko amafaranga ari gitarama aho banki zari zarimukiye biturutse ku cyemezo cya guverinoma y'abatabazi ari yimukiyeyo yu. mbere y'uko rusesa bagenda za muri hoteli nta muntu n'umwe wagenzuraga binjira muri hoteli demiri corine igihe yazaga yavuze ko ari we ugomba kwemerera abantu kwinjira muri hoteli ikindi nuko tugira muri hoteli twageragezaga kuvugisha inshuti zari hanze y'u rwanda kugira ngo zidushakire uburyo twava mu rwanda byari dushobokeraga kohereza za fagisi tukakira izindi ngewe ku giti cyangira n'ifite inshuti zari zemeye gukora ibishoboka byose nkava mu rwanda fagisi zanjye zazaga muri sekiritariye santarare ni ukuvuga kuri resebusiyo zikakirwa nawe yarisibize umuremyi bitaga zozo nawe ukazinzanira ibi byose byahagaze ubwo rusesabagina yahageraga agafata inshingano zo kuyobora hoteli inshuti zanjye zari burayi zanyujije amafaranga zizeraga kuyanyuzeho ariko sinigeze nyakira rusesabagina avuga ko yadutabaye cyangwa yagiye kudushakira amazi ndetse akanadutekera ibyo kurya icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa igihe kandi cy’ukuri ni uko ari mu nzu ubwazo uzishyize hamwe zikajya kwishakira amazi zikanitekera abantu benshi baramfashije nk'uko bafashije abandi nkange batari bafite amafaranga murabizi nagiye kureba filimi ariko nyuma y'igihe gito nyirekire aho nasohotse mfite umujinya n'agahinda nibaza nk'inyuguti itabasha kugaragaza ibihe bibi n'amahano twaciyemo n'uburyo urusesabugeni aridutesheje umutwe akatwambura imbaraga zari kudusohora mu bibazo twari turimo ubu ni ubuhamya ansira ubundi buhamya dukurikizaho n'ubwa jacqueline Wa wanege nawe ati narukukiye muri miriko ine ubuzima bwadukomere bwo paul rusesabugina yazaga kubera ko dukora impapuro zo kuzuza ku buryo twari kuzishyura hoteli nyuma ya jenoside nanone yatangiye kutwishyuza amafaranga magana atanu y'amanyarwanda ku byo kurya wowe rwose tuba dufite amafaranga magana atanu y'amanyarwanda yo kwishyura umuceri n'ibishyimbo ntiyabashaga kurya twashoboraga kwishyura ibyo kurya twakwishyuraho kurya mu ntitwari tubibashije jya dukore za fomu twuzuzaga zikaba nk'ingwate zo kutwari kuzishyura hoteli de miriko ine muri icyo gihe twatanze amazu yacu, nubwo twe tubizi ko yasenywe n'interamwe zarimo zikora jenoside ndibuka telefone ri gusana ubusesa bugena akanga ko nyitaba kandi rero hari amahirwe yanjye ya nyuma yo kubona ari kubasha kuvanwa mu rwanda nkagenda twagiye kumureba ngo ko twakoresha telefoni twashaka guhamagara umuntu wari buraye wari witeguye ko twitaho kubera ko twari twamubwiye ko dushobora kuvanwa mu rwanda ariko urusesa bagena yanze kudufasha uko kuvanwa mu rwanda ntuhere amahirwe ya yacu ubu ni bwawe wa jacqueline ubundi buhamya n'ubwo witwa mukanyonga imakiri ati uyu munsi ndabona inyamakuru wagiye mu za bukuru nagize muri hoteli mirikorine ku itariki ya cumi n'icyenda mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na kane kumwe n'abantu benshi babura bayiwe na munyarugero Victor uyu munyarugero ni umuntu wari warashatse umutuku akazora waraduhishe iwe mu rugo twese abari bamuhungiyeho turamushimira ku buntu bwe ubwiraneza bwe n'ukuntu yatwitangiye yavugana impunzi z'abatutsi zari muri mirikorine gusa mfite urwibutso rusharira ku miyoborere n'imicungire ya hoteli bya rusesabagina muri hoteli batugezeho bashaka ngo dusohoke muri kutwiruk kugeza ubwo victo yatanze sheke ya miliyoni zirindwi nk'ingwate batwemye amazi tujya kuyavoma tuyavana muri pisine ntarengere mu kumushinja nk'umunyabyaha ndashinja rusesabagina kubera umwe mu bafatanyabikorwa n'abategura jenoside yakorewe abatutsi bakayishyira mu bikorwa mu gushakisha amafaranga bunyamaswa no kwigiriza nkana ndetse no gutoteza impunzi yirafite afitanye umubano ukomeye n’interahamwe hamwe bagusura na igihe cyose bahoraga barahira ko bazatwica yewe na karamira na kajugun bamusuraga kenshi undi watanze ubuhamya bwe bugaragara muri iyi nyandiko nyine kw nawe ati njyewe washinze kandi nkawe umuyobozi mukuru w'uruganda rwa rwanda fomu nageze kuri hoteli imiriko ine ku itariki ya cyenda z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na kane ubuzima bwari bwiza mbere yuko rusesa bagina hagera kubera ko abanyamahanga baba bari bahari by'umwihariko abazungu baduhaga ikaze bakaduha ibyo kurya ntako twishyuza hashize igihe gito paul rusesabagina yarahageze twese twese duhatirwa kwishyura ubuzima rudukomerera cyane kuva aje kubera ko yatangiye gushyiraho ibiciro ku bintu twakeneraga arabyishyuza kandi arabizi neza ko benshi muri twe nta mafaranga twari dufite ku rundi ruhande muri hoteli wabonaga hari impamvu ituma habaho uburyo bwo kwaka amafaranga abantu banyakwipfira badafite na kimwe basigaranye ukabishyuza twari twatekereza gakondo ari sitoke ya hoteli irimo igenda ikendera mbere y'uko haba kohereza impunzi zaturukaga muri hoteli demiri korine zijyanwa i kabuga mu bice byagenzurwaga n'inkotanyi mu ibanga polo rusesabagina atunganyije urutonde rw'abagombaga kugenda mu modoka ya mbere yashyizemo umugore we n'abana be ndetse bamwe mu nshuti ze za hafi impamvu ashaka koherereza iritsinda rito nuko yabonaga ko hari ibimenyetso by'uko abasigaye muri hoteli bari bagiye kwicwa ibi dusese abagenerabizi neza kubera ko yahoranaga n'abacurabwenge ba jenoside iyo modoka yitwawe bantu yitambitswe ninteramwe zitegeka gusubira kuri hoteli nk'izindi mpunzi bagarurira ahari hateganyijwe gukorera ihererekanywa ry'abantu hagati ya yafari na arapinkwitanye abantu bari mu modoka minwa ribageza haho zahitwa sope cya ubu hitwa sopetarde intera zaba zategetse gusubira inyuma ntituzi cyane kutubaho iyo bagenda bakadusiga aho ngaho ubu ni ubuhamya bwa makuza berita wamenyekanye cyane kubera uruganda yashinze gukora amatora z'agatangaza kandi ntagereranywa za rwanda fomu undi wagarutse ku buhamya bw'imwe hoteli ni rubangura vedasite nkivuga rubangura ndimo ndibaza ko muhise mutekereza inzu igeretse kabiri iri mu mujyi wa kigali rwagati aho bita kwa rubangura ubusanzwe biragoye kubona umuntu utuye muri kigali utaravuga ati ndasigara kwa rubangura musange kwa rubangura duhurire kwa rubangura cyangwa uti kwa rubangura urahazi uyu rubangura nawe ni umwe mu barokoke muri mirikorine mu magambo y'urubangura vidasite agaruka ku buzima bwe muri iyo hoteli yaragize ati ntigihwa washinze kandi ndi umuyobozi mukuru wa soporatire nda umucuruzi igihe jenoside yatangiraga nakire telefoni yari ivuye ku nshuti yanjye yamenyesheje ko ari abantu barimo bahungira kuri hoteli miriko ine kubera ko ririnzwe n'ingabo z'umuryango wabumbye minwari nishyuye amafaranga umusirikare umwe mu ngabo za leta Rwanda icyo gihe faruwe arunze neza yemera ko n'umuryango wanjye kuri hoteli miriko ine yari kumwe n'umusirikare w'umucungiragwa umutekano cyangwa se ndi mu bantu ba mbere bahagezwa n'imbere y'icyumweru yuko paul rusesabagina ahagira ngo atangire kuyobora hoteli mpagira n'indi kumwe n'umugore wanjye n'abana bangi batandatu mpageze ntawe ibyumba by'ubuntu gusa uko igihe cyagiye kigenda abana bavuye mu byumba byabo bihabwa abandi benshi barimo bahungabaho dusanga nawe ugeze dusaba kwishyura kubera ko hari abanyamahanga benshi bari bahunze jenoside mu kuri hagaragaraga nk'aho hari nkambi y'impunzi kuruta kuba hoteli kuko buri kimwe twakibonaga ku buntu igihe rusesabagina yatangirwa kuyobora hoteli yararamo mugahinja mu bye hasaba kwishyura amafaranga y'iminsi yose nge n'umuryango wanjye twari tumaze aho ngaho muri hoteli nta kibazo nawe mfite cyo kwishyura namuhaye sheke icyo gihe twasabwe kujya twishyura ibyo kurya naho kuryama nubwo rero niba ubushobozi bwo kwishyura ntabwo byari byo na gato cyane ko ntawe wari uzi icyo hazaza hahatse nta nubwo twari tuzi niba tuzakenera amafaranga kugira ngo turakoke mu minsi yari kuzakurikiraho kandi hari n'abandi batari bafite amafaranga yo kwishyura twese twashyizwe mu gatebo kamwe nk'aho twese twashoboraga kwishyura nari cyane n’umuryango wanjye. kubera ko yazanaga n'intera rimwe n'abasirikare bari tuzi neza bari kwishimira kunyica sinshidikanya si ko ari nabo bateze igisasu hagati y'icyumba cyanjye n'icy'abana bangiye ariko kuguma nk'ikwiye cyavumbuwe n'abasirikare ba binwari bagikuramo ikindi kibazo twahohera n'ikigiye hageraga no kugabanuka kw'amazi meza mbere y'uko hagera hari imodoka tuzaniraga amazi ahise ayihagarika tutangira gukoresha amazi twavanaga muri pisine kuko gutabara abantu kwa rusesa ni nikinyoma gikomeye mu mboni zanjye ibyo yakoze byose byari mu nyungu ze iyo yabonaga ikintu nta nyungu kimufite ntacyo byabaga bimubwiye igihe numvaga fime n'ibinyuma birimo nafashe umwanzuro nyireba na rimwe byanyeretse ukuntu kubeshya abazungu byoroshye ndahamya ko vuba cyangwa kera ukuri kuzajya ahagaragara abantu bazamenya rusasa bagina uwo ari we ubu ni ubuhamya bwa nyakwigendera muzeherubangu ravidasite undi watanze ubuhamya bwe bugaragara muri iyi nyandiko nini witwa rusagaraserije mu buhamya bwe agaruka ku buzima bwe n'abagenzi be muri hoteli demiri kuri n yara ageze ati nitwa rusagaraserije izina rya data ni saa kumi aserene naho mama yitwaga gasibirege imakire Nacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi yabaye mu mwaka w'igihumbi wa kenda mirongo icyenda na kane nari ifite imyaka cumi n'ine jenoside itangira ku itariki ya karindwi mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi wa kenda mirongo icyenda na kane nari indi nyamirambo hamwe n'umuryango wanjye ku itariki umunani n'ubwo papa wa na mama wanjye bishwe hari nk'uwo kumi y'umugoroba ubwo baraswaga ku kanyange n'abavandimwe banjye na ba shikibange twese twiruka dukize amagara yacu twihisha mu mazu y'abaturanyi kugira ngo tubashe kurokoka niba utabageze muri hoteli de miriko hari mu kwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na kane ubwo twabonye uburyo bwo kuvugana n'umwe mu nshuti zacu ariwo kajugariro batuvanyeho twari dutuye i nyamirambo akatujyana ahandi hantu hasaga n'ahatekanye twagiye muri miriko ine kubera ko bamwe mu muryango wacu ndetse n'inshuti bari bahihishe babasabye kajugariro bere ko yatuzana akatugeza muri miriko ine kuko ho bashoboraga kutwitaho nguko kuko inkuru yacu yo kujya muri mirikorini yatangiye twajyanywe muri mirikorini n'intera nkwe zitugezeho amahoro ntacyo tubaye intera nkwe zatuvanye umuce twari dutuyemo ziraduherekeza tugera muri mirikorini nyuma saa sita byagenze bite mu kihagera icyo gihe hoteli mirikorini nayo igabanyijemo ibice bitatu hari irembo ryariho abasirikare n’interahamwe hari muri parikingi hari ingabo z'umuryango w'abibumbye minwari ikindi gice nta ku cya gatatu aho ni ku bwinjiriro bwa hoteli hari abarinzi ba hoteli kugira ngo winjire muri hoteli byagusabaga guca muri ibyo bice byose uko ari bitatu ukabanza ukagenzurwa abantu badufashije kujya muri mini mirikorini ntibashoboraga kurenga igice cya mbere ku irembo ryariho abasirikare n'intera hamwe hari abasirikare baduhagaritse tuhageze bavuga ko tudashobora gutambuka aho ngaho batubazaga ibibazo byinshi ni ntigutemere bwinjiremo n'indiriwe ubishyurire muvuyehe intera namwe zatugejeje kuri demirikorini zari zakoze byose zari zishoboye kugira ngo twinjiremo ariko aho byari bigeze ntacyo zari gukora kuko zari zahagaritswe n'izindi interamwe zikomeye kuzirusha zifite n'imbaraga hari nko mu masaa cyenda z'umugoroba hari imodoka nyinshi zarimo zitambuka icyo gihe intera zashakaga gutegereza ko bwira zikatwica bumaze kwira icyo gihe hari bariyeri hafi ya rwanda teri yari hirya ya mirikorine kuri iyo bariyeri intera mwe zarimo zica abantu interamwe mwe zaduhagaritse tumara amasaha abiri zireba mu byangombwa byacu nk'uko nabivuze mbere kajugorobe rero umuntu uri mu nzego zo hejuru mu ntera hamwe ngira yasabwe izindi ntramwe kutugeza muri mirikorine ariko ntihari kumwe natwe igihe twasabwa kwinjira muri hoteli umushoferi wari uradutwaye yari yarimuherekeje ntibari bafite imbaraga zihagije zo kudufasha kutwinjiza muri mirikorine abasirikare bashakaga ko tuguma kugeza bwije kugira ngo interamwe zibone uko zitwica by'amahirwe interamwe yari yatuzanye ntiyashaka kudusiga mpaka twinjiye muri hoteli twakomeje kwinginga abasirikare bari ku irembo kugira ngo bareke twinjire muri parikingi twara nk’icumi nk'icumi n'igihe umuhungu mukuru wari uri bana bari umunabange babiri ni bandi bahungu barimo abandi basigaye bose bari abakobwa nimwe ibaza ku muhanda mu ijoro uri kumwe n'abo bakobwa twatekerezaga ko turi bupfu ine tutabasha kwinjira muri hoteli kuri iryo rembo mu masaha kumi n'imwe n'igice z'umugoroba haje imodoka y'amanywari muri miri yinjira muri parikingi nabwiye bagenzi bange kwiruka bakayinjiramo icyarimwe twageze ku modoka aho abasirikare batari kubasha kudukuramo igihe twarengagaga twumvaga dukize ariko hari indi barere gusiga abo zamanywari zadufashije kuyirenga muri parikingi nyuma yo kubasha kwinjira muri parikingi twagiye ku irembo ry'inyuma duhagarikwa n'abacungagwa umutekano wa hoteli abari bashinzwe umutekano ba rusesabagina kubera ko niwe wari urimo ayobora anacunga hoteli abacungagwa umutekano baratubajije ngo ninde uri bu kuri bo ntibari bitaye kuba twakwicwa ahubwo bari bitaye ko twishyura hoteli twabasubije ko hari abantu bo mu muryango wacu bari butwishyurire baravuze bati oya oya niba bundi afite umuntu uri bu bishyurire ni muri bwinjire muri hoteli byadufashe hafi isaha tugerageza guhamagara abantu barimo imbere iyo twabonaga umuntu uvuyemo imbere twamusabwa kugenda akaturebera niba hari umuntu tuzi urimo imbere cyane cyane abacuruzi bari inshuti za papa sinabivuze mbere ariko papa yari umucuruzi nibwo uwitwa muvunyaje yari ameze nka data wacu yarajabwira abacungaga umutekano ko azatwishyurira buri kimwe yasabwe kubishyira mu nyandiko ndetse no gutanga ingwate ko azatwishyurira yere twishyure kugira ngo tubashe kwinjira muri mirikorine ku bwinjiro bwa hoteri ubu uzi rusesabagira mbere ya jenoside we sinarinda rigeze mwumva mbere turi aho ngaho tugiye kwinjira muri hoteli twabonye ishoboje wacunga umutekano wari ubanze ko twinjira nuko namubonye ariko sinarinze amazina ye nayamenye nyuma icyo nanishyize imbere icyo gihe no kwinjira muri hoteli sinarinze rusesabagira mbere yuko njya muri hoteli demirikorine wigeze utekereza ko ushobora gupfa igihe wari uri muri hoteli demirikorine yego nashoboraga kwicirwa muri mirikorine igihe twihagarikwaga ku irembo rya hoteli ndetse no ku bwinjiriro bw'inyubako ya hoteli ntitekereza ko buri kimwe cyashobokaga harimo no gupfira kuri hoteli bongeyeho n'ibyo arimo bibera hanze ya hoteli muri jenoside nanone natekereza ko nakwicwa nshingiye ku byo nabonaga muri hoteli buri kintu cyose kuba ari ukwishyura iyo utashoraga kwishyura bashoboraga no kukujugunya hanze intera kwe zikakwica yego natekereza ko gupfa bishoboka hari ikintu rusesabagina koza cyashoboraga gutera urupfu rwawe yego urebye firime ya hoteli rwanda wayibonye ute nta n’akabuto na gatoya kukuri kayirimo nta muntu n'umwe wigeze witanga kuriya ku giti cye uretse na usesabugina sinemere biri muri iriya filime narebye filime byose ni ibinyoma umuntu wari uri muri hoteli utarabonye ibyo arimo bibera hanze ashobora gutekereza ko yagiriye neza abantu bari muri hoteli ariko tujye twaje mu kwa gatanu hagati twagombye kwinjinga kugira ngo twinjire muri hoteli icyo ni icya mbere icya kabiri ni ukwishyura amafaranga mukuri twishyurira ubuzima bwacu nibure ikiremwamuntu wavuguta amafaranga se ngombwa ku bana reka ntabara abantu gusa ariko uba rishyuzaga ku giti cye reka mbivuge gutya mu gihe cya jenoside rusesabagenewe babonye uburyo bwo gukorera amafaranga ku giti cye kubera ko natwishije utwara ayo mafaranga abantu bishyuriye kwinjira muri hoteli ntikinyuma gikomeye urebye muri firime uburyo ngo yagegahanze gufashe imiryango akayizana muri hoteli oya sibyo yabaga ari ku irembo rya hoteli akwaka amafaranga mbere yuko akwemerera kwinjira geneshyuje abantu babagabirwa ntiyo bakinjira muri hoteli ku giti cyabo kuri nta kuri na guke kuri muri filime twabanje kwishyura amafaranga kugira ngo twinjire muri hoteli kurindwa kwacu kubatewe n'uko hari ingabo z'umuryango w'abibumbye minwari nicyo bavuga kuri rusesabagina wo muri filime nta na nkeya bakinnye muri filime ndetse n'ibyo yakoze muri hoteli genda n'indi hafi gupfira ku irembo kuko nta mafaranga nari mfite nari umwana muto rusesabagina ni umuntu utaragiriye impuhwe n’imbabazi abana bato rusesabagina ni umucuruzi mwiza yagerageje kugurisha amaraso yacu akoresheje izina rye twarinzwe na minwari naho rusesabaginawe yaje gukora ubucuruzi mu buryo bwo kwishyuza ku muryango yishyuzaga abantu bamaze gutakaza ikizere ndetse bapfuye bahagaze icyerekana ko tutari mu migambi e iukubonaatairira imbaazanatoya batoya imwinjira uuagowanyu bahunga twaribato hamwe ibur ari kuvuga ati wanyu twari bato cyane ari kugabanya ibiciro kubana n'abagore niba yarashakaga gutabara abantu koko twanywaa amazi tuvanye muri pisine ntabwo ari imbaraga ze kujya hanze kugira icyo tuzana ibyo kurya twaryaga byabaga byavuye muri sitoke ya hoteri kandi hari abantu babaga babyishyuye ntigeze abitanga ku bushake buri kintu cyose cyarishyurwaga kugira ngo abantu babashe kuba muri hoteri firime yose ivuga ko yafashije abantu bazaga muri hoteri ariko icyo ni ikinyoma hari abandi bantu bumva ubereyemo umwenda wo kubabara ari uko ubuzima bwawe muri hoteri miriko ine yego bande abantu bemeye kuzanyishyurira kugira ngo mbashe kwinjira muri hoteri miriko ine ndetse n'ingabo za minwari zatugejeje ikabuga abantu badutabaye n’abantu abantu batwishyuriye nabivuze twari imfubyi papa wanjye mu nkongera adatowacu wari muto kuri papa wanjye bari bamaze kwishyurwa muri jenoside igihe twageraga muri hoteli ya mirikorine naho nta muntu dusigaranye dusigaye twenyine nta muntu wo kutwitaho ndashimira abantu batwitangiye bakatwishyurira ingabo za minwari zari zihari kuko ntibyari gushoboka kurasira umuntu imbere ya minwari muri hoteli bashoboraga kukubona none ndashimira abantu badufashije bakaganira bakumvikana tukabasha kugira ikabuga mu gice cyagenzurwa n'ingabo za arapiye inkotanyi hari ikindi kintu ufite cyo kuvuga ndashimira inkotanyi zadusubije ubu muntu dusesabagira ntako yo gukinira ku mubaro w'abantu nanone reka mvuga ibindi bintu bibiri ndashimira arapiye inkotanyi baje kudukura ikabuga nibura twongeye kubona ubumuntu bwacu n'ubuzima bwacu icya mbere ni ubu dushobora gutekereza ko kubona n'ibindi birusaho mu buzima buri imbere icya kabiri twabuze ababyeyi bacu twabuze abantu bacu yewe twabuze igice cy'ubuzima bwacu ntitwagombaga kubura ibyo byose noneho umuntu akaza akareba utubuzima bw'abacu twabuze ndavuga ibingibi kubera ko twabonye firime ya hoteli rwanda rusesaba igihe nayo igaragaza nk'uwarokoye abantu ni iki kuko ni umucuruzi si umucunguzi yakoze ubucuruzi ku migongo y'abandi igihe abantu bapfagaho yari arimo akorera amafaranga ikintu kimwe nshaka kuvuga ni uko niba turi abantu bafite ubumuntu ntidukwiye gutesha agaciro abantu bishwe ubu twishimiye ubuzima turimo nyuma ya jenoside turi gukora cyane kugira ngo tuba aho dushaka kuba bo rusesabagina aranyirengagije mfite imyaka cumi n'ine yishyuje abantu kugira ngo binjire muri hoteli ntabwo ari intwari murakoze ubu ni ubuhamya bwa rusagara araseje rero imyaka cumi n'ine mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi undi watanze ubuhamya ku buzima bwo muri hoteli miriko ine nyakwigendera mu cyo jean didier nawe yaragize ati nahoze ndu umushinjacyaha mukuru wa leta ubunyoboye komisiyo ikora iperereza ku ruhare rw'ubufaransa n'ijenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe na k nageze muri miriko ine ku itariki ya cyenda mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na kane bingaragara neza ko itsinda ry'abantu bafataye kuri sope cya twari tugiye kwicwa urutonde rwabo rwakozwe mu ibanga rikomeye nta mucyo rurimo benshi muri twe ntacyo bari babiziho ahandi nkeka rusesabagira n'uburyo yahuraga n'abajenosideri mu gihe cyo kutwohereza ikavuga nk'igurana ryo hagati ya rpf na guverinoma y'abatabazi nyuma yaho tumaze kwandikwa nk'abashaka kujya muri zone y'inkotanyi ryitona iradukunda ari umusirikare wa fariyaje muri miriko atubwira ko amazina yacu ari muri eta majoro ya gisirikare none ayo mazina yageze yate ni inda ya wayatanze ni minwari cyangwa ni abagina bagina uyu ni mucyo jean dodo akazi kenshi mu rwanda ni nawe waje kuba umunyamabanga nshingwabikorwa wa senereje mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani ubundi buhamya ni ubwandura imana miheto tasiye ngo uri umuyobozi wa komite y'impunzi muri hoteli imwe ikora ino mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi yabigarutseho muri aya magambo ati nari umuyobozi wa komite yari yarashyizweho y'impunzi zarimo hoteli imwe ikora mu gihe cya jenoside mu gihe gito rusesabagina ageze muri hoteli ahageze sinongeye kubasha kohereza ubutumwa bw'ibanga nisanzuye ngaragaza ibyo abajenosideri bakoraga sinari kwizera paul rusesabagina kubera ko nari muzi nk'umuntu wari ukomeye ku matwara mda kuva kera paul rusesabagina atujije amahoro atwishyuza yadukangishije kutwirukana muri hoteli niba tutishyuye amafaranga kubera hari aho byakomeza kunyongerera ibibazo kubera ko byabaga ngombwa ko umuhungu akubera ukuntu hahora agacungacunga cyane cyane n'abaga nshaka kuvugisha ba nyiri bari uruseri no kwaka ubufasha muri icrc na minwari nyuma y'uko bamuhamagaye bamwihanangiza ko tugomba kugira umutekano tukabaho yesi ahagarika imirongo yose yatuma duhamagara mu mahanga nk'uko twabyifuzaga kubera ko yakoreho imirongo yose ndetse n'uburyo bwo kwakira ubutumwa bwa zafagisi hasigarana umurongo umwe wabashaka gukoresha uhamagara hanze ariko wari mu biro bye gusa nta handi twawukoreshaga gake dufite ubwo bani impagarire ko zatuvumbura akadutanga mu bicanyi barimo bakora jenoside twarimo tugaragara izi isi yose ikindi kintu yakoze no kuduhagarikira ubufasha twahabwa n'imiryango itegamiye kuri leta ndetse n'imiryango mpuzamahanga ya croix rouge ku mpamvu ko ashaka kutugurisha ibyo kurya byari muri sitoke ya hoteli ibi ni ibiri mu buhamya bwa imana miheto tasiye gusa turaza kugaruka ku nyandiko ndende yanditse none agaruka ku kuroko k'abatutsi muri mirikorine undi watanze ubuhamya ku buzima bwe muri mirikorine mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi niwe keza misherine nawe yaragize ati nari mfite imyaka cumi n'icyenda ubwo nawe wongeraga muri hoteli mirikorine narinde kumwe na murumuna muri umunawange nabakuruwangi tuvuye mu rugo bwa mbere twahungiye ku kigo cyabikira bikarikuta twajyanywe muri miriko nina paderewe nsesilas mu ishyaka twari itsinda rya kabiri ryari rgerageje kwinjira muri hoteli miriko ine harashizeza ibyumweru bibiri jenoside itangiye twabonye paul rusesabagina kuri resoso adusaba kwishyura amadolari umunani kuri buri muntu iyo nyirakoremo tudafite amafaranga yo kwishyura atari butwemerere kwinjira kuko aho ngaho hari inyenzi nyinshi avuga ko atari bwongere kwemerera izindi zirenze nta mafaranga twari dufite twagumye kuri iri sosiyete dutegereje tumara iminota nka mirongo itatu paul rusesa abagenzi avuye ahasubira muri suwite ye umwe mu bakozi ba hoteli baraho aho yatugiriye impuhwe izina rye ni ibirari sibiza umuremyi bita gazozo ku mukozi w'ikigo cy'umutekano cya cobra cobra security firm umwe mu barindaga hoteli baradutwara batujyana muri kave ya hoteli mu minsi yakurikiyeho twakomeje kuguma muri iyo kave ku manywa nijoro tukajya kuryama mu cyumba cya mama wacu nyina w'inkindi kandi ubu tuye mu budage mama washora yarabashije kwinjira muri hoteli mu bantu bambere kubera ko ari umukozi wa un rero yarazanye n'abandi bakozi ba UNDP dp bo baje kuvanwa mu rwanda nyuma ndi mu bantu ba mbere barabye filime ya hoteli rwanda muri hoteli ubu ni muri imirisire n'inyuma yo kuyerekana abari barabaye muri miriko nini twasabye kujya kuganira n'abanyamakuru umunyamakuru waje kumbaza namubwiye buryo bw'ireme ntaca ku ruhande icyo ntunatekerezaga kuri iyo filime firime nanamubwiye ntibyombonye ntaho bihuriye n'ibyo twaciyemo ntaho bihuriye n'ibyabereye kuri namubwiye ko byose ari ibinyoma natunguwe no kubona isi fatinkure rusesabagina nk'ukuri kuki ntawaje kutubaza uko byagenze nakwifuje ko rusesabagina ashobora kuza agahura natwe kugira ngo tumubwire uko tumutekereza iyi ni amagambo ya ukeza misherine mu buhamya bwe reka ubu buhamya bwa barokokye muri miriko rinite ubusoreze ku nyandiko yanditse ihakana ubutwari bwa paul rusesabagina bwagaragajwe muri firimi ya hoteli rwanda ni inyandiko yanditswe na doremane amiheto tasiye tariki ya cumi na karindwi mu kwezi kwa cumi na kumwe mu mwaka w'ibiri na cumi na karindwi ifite umutwe ugira uti rusesabagina paul rusa hurira mundoro wa y'uwafilme ya hoteli rwanda rusesabagina paul imposita andi feki hiro ofu de filime hoteli rwanda kuri uyu munsi wa tariki cumi n'imwe z'ukwezi kwa cumi na kumwe mu mwaka wa bibiri na cumi na karindwi nk'uko nakomeje kubikora kuva mu kwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi kimwe na kane nyuma yo kuguruka jenoside yakorewe abatutsi kandi nk'uko nakomeje kubikora nyuma y'aho hasohotse filime ya hoteli rwanda mu mwaka wa bibiri na gatanu mu kugaragaza ubunyangamugayo n'icyubahiro by'abantu bacu bishwemo Abatutsi buri muntu wese wacitse ku icumu gutera intambwe akavuga gu ukuri nta kindi kuri ukuri ku buzima bwe n'umuryango we mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi niyo mpamvu ufite inshingano zo kuvuguruza ibinyuma bya barusorera mu nduru bagoreka ukuri ko amateka ya jenoside yakorewe abatutsi nka paul rusesa bagenewe uruhatana ibikorwa by'ubutwari bitabaho byo gukora kuri impunzi zari zahungiye za muri hoteli miri koline yitwaza ibyo ubwe akiha uburenganzira bwo kutuvugira akavuga ibyo twabayemo no kuntu twarokotse muri jenoside ntafite ubwo burenganzira cyane cyane kuvuga ibitarabayeho mu mateka yacu asharira

hari ku kilometero kimwe uvuye kuri hoteli miri korine bavuga ko n'abanyarwanda bagomba gutwara twabashije kugera kuri hoteli ku matereke ya cumi n'imwe na cumi n'ebyiri ni gute twabashije kurokoka jenoside muri hoteli mu kuri mpunzi zari hoteli miri basimbutse urupfu kubera uruhurirane rw'ibintu byinshi bifite ibi bimenyetso ni ibikorwa kuruta ibihimbano biri mu nkuru ya hollywood ya bwana rusese bugina paul intwari ya filime hoteli rwanda reka dusuremo intambwe z'icyamamare rusaruriramo induru intwari paul rusesa bagina nubutwari bwe mu buryo izina ryi ryahindutse umwe mu bavuga ku rwanda ndetse numwe mu bapfobyo bakanahakana jenoside byamugeza umuntu uzwi cyane bikamufasha kwinjiza amamiliyoni y'amadolari kuva ku itariki itarike y'akarindwe mukwezi kwa kane mu mwaka hoiihumgana nd irong enda nakane ubwo i jenoside yakora awa batutsi yatangiraga umubare muni ne wa batutsi watangiye guhungira muri hoteli rwanda izina ryayo ryanyaryo n'i hoteli milikorine rusesi bagina yahageze ku itariki icumi nasheshatu mu kwezi kwa kane mu mwaka hoigihumgan da irongo kenda nakane bitangira rusesi abagina ntiyabanaga natwe igihe cyose kugeza ubwo abanyamakuru yuko impunzi zari muri hoteli mini kuri twari tugiye kuhavanwa bijya amakuru ashobora kubera yavanye mu bayobozi bakuru ba leta y'abatabazi kuko guhera ku itariki ya cumi na gatandatu z'ukwezi ka ka kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe mirongo kugeza ku itariki kabiri z'ukwezi kwa gatanu muri uwo mwaka w'igihumbi kimwe mirongo yikoraga ku manywa gusa kuva saa mu gitondo akageza saa kumi n'imwe za nimugoroba nta kinini yamaraga mu biro akenshi yabaga ari hanze ya hoteli nyuma y'ibyagiraga nimugoroba aratahaga gasanga umuryango we utari muri hoteli icyo gihe

kuva ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi magana cyenda kane yafashe umwanzuro kugumana natwe abana n'impunzi muri hoteli kugeza havanywe nk'uko natwe twahavanywe impamvu zatumye tubaho kuva ku itariki ya z'ukwezi kwa kane kugeza ku itariki ya cumi na karindwi z'ukwezi kwa kane mbere y'uko intwari itariho yamenyekanye gukora cyangwa kuba muri hoteli rwanda ni w'ibintu byinshi bidafite aho bihuriye n'uko yigaragaje buri muntu wese ufite ukwemera kuzima kwe kumva uko jenoside yakorewe abatutsi yari iteye ubwabyo uri umusirikare wo rwego rwo hejuru mu ngabo z'u rwanda ashingiye ku izina rye ntiyari afite ubushobozi bwo guhagarara ngo avuguruze abajenosideri ababuze gutsemba abatutsi ku rubanda cyane nk'ahantu hari hazwe nka hoteli mirikorine rusesa bagira umuyobozi wa hoteli usanzwe ashingiye ku izina rye gusa nta mbaraga zo kuvuguruza abajenosideri cyangwa kubagusha neza yari afite abajenosideri nibo bayoboraga buri kintu cyose ko bacyumva mu bitekerezo byange ibi mbona ko ari zo mpamvu zatumye hari impunzi zarokokeye muri hoteli mirikorine icya kuva ku itariki ya karindwi mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe magana Hotel hoteli mirkorin kimwe nahandi hantu hake mu muji wa kigali hatangajwe nka zone zirinzwe naminwari byatangajwe ko natwe turinzwe nainwari nikanongerahoko kugiango ingabo za iwari zibashe kurinda impunzi muri hotei hari ingabo zaminwari zari ziboenaonsm zahazaywe zbana natwe kuvakitaiki yaadwe ukwekwaeoukzkwa ua9 iendea ry'muyaowaiumbiyari imanise kuisege cya hotei imodoka z'intambura z'ingabo z'umuryango yombe zari zihagaze kwirembo ngo zirinde impunzi zari muri hoteli naho icya kabiri byegereza mu mpera z'ukwezi kwa aho ari bivuye ku nama za leta y'ubufaransa hitayoabatabaza n'igisirikare cyabo bafashe umwanzuro wo kureka ahantu hamwe na hamwe hari abatutsi cyane ahantu hari hazwi nka hoteli korine kilizi ya sainte famille kiriza ya sn paul ikayabwaye mu majyepfo y'u rwanda n'inyarushishi mu burengerazuba bw'u rwanda abo batutsi bagombaga kwerekwa akanama gashinzwe amahoro ku isi bikozwe na leta y'ubufaransa na leta y'u rwanda abo batutsi bagaragazwaga nk'abantu bakeneye gutabarwa biciye mu bikorwa bya gisirikare by'amahanga mu rwanda mayeri ya leta ubufaransa kugira ngo bitwaze igikorwa cya gisirikare cyagombaga kuza nyamara nyamaa imiba aho guki babasirikare bagombaga kuba baje gukora kwariuguhagarika insinzi y'ingabo za rp nkotanyi zarimo zibona ngabo za litafari ibibyaaezweho twese tuzi tuziotiw yaje avuga ko ije gutabara abatutsi nyuma yarije igamije guhagarika ingabo za arapiye inkotanyi naho iki gatatu arapiye inkotanyi yagize uruhare rukomeye mu gufasha abantu bakibara mu gice cyagenzurwaga nayo bashaka kujya mu bice byagenzurwaga na leta iyi mpamvu yatumye ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa kane komite yacu y'impunzi iri kumwe na Romeo modaliri ari kumwe na koroneli muhanyi wiberaga zone mirikorineri irinzwe na minwari hemezwe ko hazaba kugurana impunzi hagati yabifuzaga kujya mu gice cyagenzurwaga na leta n'abifuza kujya mu gice cyagenzurwa na rpf inkotanyi ibyo bikorwa byo kugurana byabaye ku matariki ya makumyabiri na zirindwi makumyabiri n'icyenda mirongo itatu n'imwe z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi kimwe magana no mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi kimwe ibi byatanze umusaruro naho icya kane iyo uruse hoteli miri korine sabena nibo ba mbere bagize uruhare rw'ibanza by'umwihariko mu gushinganisha umutekano wa hoteli yabo ibi byatumye aho impunzi zari ziri adasenywa ubushongore n'ubukaka bya sabina byagize uruhare mu kurokoka kwacu naho icya gatanu ukudacogura n'uguzaho byacu bumarira n'ubutumwa busaba gutabarwa mu bice bitandukanye by'isi dukoresheje za telefone n'ubutumwa bwa fax byaturukaga muri hoteli cyane cyane mbere y'uko rusesabagina atangira gukora muri hoteli miriko ine ndacyafite inyandiko zigaragaza uburyo kurokoka kwacu byagizwe n'uruhare n'aho zari minisitiri w'ingabo wa rigizamburo na bagenzi be bo muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane y'ububirigi izi nyandiko mfite nizo ku matariki ya cumi na gatatu, tariki ya cumi na karindwi na tariki ya cumi na gatanu mu kwezi kwa kane mu mwaka wa igihumbi kimwe mirongo icyenda ni mbere yo kurusesa abagenzi aza gukora muri hoteli mirikorine na none kuri uko rwego rwacu byagizwemo n'ibikorwa bya shami kigali kirisitofe muri uwo mwange twari kumwe muri hoteli mirikorine akaba umuhungu nyakwigendera ashereje shami kigali umunyarwanda w'umututsi wishwe rugikubita ku itariki ya karindwi mata mu mwaka wa igihumbi kimwe mirongo icyenda jenoside igitangira wakoraga muri konseri ya alexander mu rwanda nanzura rusesabagira n'inusahurira mu nduru ukojeje isoni n'ikimwaro ku bikorwa byo kurokora impunzi zari muri hoteli mirikorine mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe na kane umutanga umutangabuhamya imana mihito tasiye wa komite y'impunzi zari muri hoteli mirikorine muri jenoside yakorewe abatutsi iyi ni inyandiko yanditswe n'uyu mugabo hagaragaraho umukono we nimero ya telefone ndetse na email ye muri ibi biganiro byombi twagarutse ku buhamya bw'abamama bari bahungiye muri hoteli mirikorine ndetse bakaza kuharokokira bose cyo bahurijeho ni uko paul rusesabagina yitiriye ibyo atakoze atabarokoye ahubwo yabacuruza bufuri na buhoro nk'uko babisobanura kuri ibi garagara muri filime hoteli rwanda yagiye hanze mu mwaka wa na gatanu ni ikinyuma gikomeye n'igisabo ku baba bimo muri hoteli miri korine ndetse ibi kuri benshi ngo rusesabagina gukunda amafaranga kwe no kuyashaka mu nzira zose zi zishoboka ngo no gukunda icyubahiro mu buryo budasanzwe nibyo byanatumye yemera gukina filime azi neza ko agiye guhimba ibyo atigeze akora ngo iyewe na byo byatumye arengera yumva ko yanakina ku mutekano n'ubuzima bw'u rwanda n'abanyarwanda muri rusange igihe yayoboraga impuza amashyaka emeliside yari umutwe twe w'iterabwowa efeleni ngo gusa kuriye inshuro kuri we yabaye nk'uwiteranya ibintu ngo ntiyamenye neza ko filime zo muri hollwood ntahe zihuriye n'ubuzima bw'abanyarwanda ngo ibirero nti byo atabashije gutandukanya no gusobanukirwa kugeza mu mwaka 'imbiri na makumyabirir rwi yafatwaga maze si nibihe bikamushyiram umwanya wo kubazwa iby'amateka mubaza byose ari nabyo byarangiye akateho gifungo cy'imyaka makumyabiri n'itano ari gukorera muri gereza za kigali mageragire kuri benshi ngo paul rusesi abaia yarakinnye aribagirwa yobera ku buzima n'umutekano by'abanyarwanda nyamara bidakinishwa ngo ho gukunda ngo n'iyheo byamuhindura intwari ibyo byamuhidua binamukoresheje ibyaha gusa ibyo ni ibitekerezo by'abantu kugita cyabo kandi bafite uburenganzira bwabo kubitanga kuko niibyabo nyin usa tcyo twagarutsehouyumusi iuburyo barokokeuriote ngo teeaa mu mwanya w'ibyo yabafashe nabi bitavugwa iki kiganiro gisore jenga nshimwe mwese twabanyasigaye naho gutaba mu bindi biganiro byacu iyi ni nsinze tv noye kibagezagaho nitwirike safari mwakoze cyane imana ibarinde